We can, and we will. We can, and we will. Hello, hello, twizere ko mwese mumeze neza cyane. Reka tubifurize ibihe byiza cyane, mugire uwa gatanu mwiza cyane cyane, abayisilamu bose ijuma nziza cyane. Reka tubabwire inkuru y'umugore cyangwa se umukobwa bamwita Mbabazi Shadia, akaba ari umugore wamenyekanye cyane ku mbuga nkoranyambaga, akaba ari we mugore wabashije kuba yakoresha Instagram agakurikirwa n'abantu benshi mu Rwanda. Yabimazeho igihe kinini cyane, murabizi ko yafashe igihe kingana n'imyaka irenga 5, 6, ari we wa mbere mu Rwanda kuri Instagram, akurikirwa n'abarenga miliyoni. Ni ukuvuga ngo rero kugeza kuri uyu mwanya ntabwo akiri ku mwanya wa mbere, ko dore ko amaze gutakaza abangana n'100,000 gusa. Urabona ko akurikirwa n'abantu bangana na 1,100,000, ariko mu myaka yashize siko byari bimeze. Ushobora kwibaza ngo ni iki kikiri kubitera ko abantu bari kugenda bakora unfollow ku rukuta rwa Shadia? Shadia rero, icyo twababwira cyo ni umugore wamenyekanye cyane ku mbuga nkoranyambaga, akaba ari umugore wabyaranye n'umudirector cyangwa se utunganya amavidewo y'abahanzi ariwe bita Meddy Saleh, akaba ari umuntu babyaranye abana bagera kuri babiri, barabaye umugore n'umugabo, barabanye mu nzu. Nyuma rero Shadia biza kugeraho baravangura, bivuga ko yafashe ubuzima bwe ku giti cye agatandukana na Meddy Saleh. Shadia mu myaka ishize 2 ni umuntu wagiye ugaragara cyane ku nkuta nkoranyambaga, hari amavidewo agaragara atari muri mood nziza cyangwa se atari muri condition igaragara nk'umustar, agaragara wenda ameze nk'umuntu ushobora kuba yanyweye ibiyobyabwenge. Akenshi cyane cyane akabikora ari kumwe n'abajene cyangwa se n'abahanzi b'abanyarwanda. Hari amavidewo yagiye asohoka ari kumwe na ba Kenny Sol, hari amavidewo yagiye asohoka ari kumwe na ba producer, yewe akaba ari amavidewo rero yagiye agaragaza ko wenda abantu uko bamutekerezaga atari ko ameze. Ibyo byose bikaba ari ibintu byagiye bituma abantu bagenda bakora unfollow ku rukuta rwe rwa Instagram. Kugeza kuri uyu mwanya rero turi kwibaza se Shadia ibyo biragana hehe, dore ko ari umuntu mwiza abantu bose biyumvagamo, abakobwa bose bakoze cyangwa se bagiye kuba batera imbere cyangwa se bamureberaho, akaba real model wabo. Kugeza kuri uyu mwanya rero sinzi uko bizarangira cyangwa uko bizagenda, gusa icyo nakubwira cyo ni kimwe, kuba rero abantu bari kugenda bavaho kuri Instagram ye ni ibigaragariza ko nta cyizere abantu bakimufitiye. Ni ukuvuga ngo Shadia Mbabazi ni umukobwa dukunda, twubaha. Ngewe ku ruhande rwanjye ni real model wanjye mu bakobwa rwose biteje imbere. Ndamwemera cyane, ndanamwubaha. Icyo namubwira rero ni uko wenda ibyo abona bitari kugenda neza yagenda abikosora, kugira ngo situation cyangwa se z'ubuzima n'ibyo biraka n'akazi byose bigende abibona ku gihe. Kandi murabizi ko iyo ukoresha imbuga nkoranyambaga zawe neza, ibijyanye n'akazi urakabona kandi ukagira icyo ukuramo. Shadia rero reka tumusabe cyangwa se tumwibwirire ko kuba abantu benda bari kuvaho ku rukuta rwe rwa Instagram, abantu baracyamukunda, abantu baracyamwiyumvamo, abantu baracyamwemera. Wenda ikitari kugenda neza nicyo yakosora, hanyuma ubuzima bugasubira uko bwahoze. Shadia ikindi twamukubwiraho ni umukobwa witeje imbere cyangwa se ni umugore witeje imbere mu buryo bujyanye n'ibintu bijyanye no kuba yajya mu ndirimbo z'aba artiste. Niwe mugore cyangwa se niwe mukobwa uhenze kuba yajya muri video clip yawe, ntabwo ashobora kujyamo munsi ya 2.5 miliyoni. Ibyo rero urumva ko ari iby'agaciro. Ibyo byose ni ibintu agomba gusigasira kugira ngo azakomeze abisigasire, ndetse n'abazamukomokaho nabo bazabigiremo akamaro cyangwa se bazabigiremo inyungu. Reka tubabwire ko rero Mbabazi Shadia kugeza kuri uyu mwanya ntabwo akiri umugore wa Meddy Saleh. Buri muntu yafashe ubuzima bwe, buri muntu aribana, ariko Shadia we abana n'abakobwa be mu rugo. Uko amakuru ahari, ni ukuvuga ngo rero wenda ikindi twavuga twabashishikariza namwe mutaramukora na follow, umufollowinge, murebe byinshi cyane akora. Wenda abari kuvaho bari kuvaho, ariko byibura n'abajyaho nabo bajyeho, kubera ko ni umuntu tuzi twese ko yagiye aba legend kuba yarakoresheje Instagram bwa mbere agakundwa cyane. Reka tubashimire cyane. Iyi ni Black TV 250. Amahoro y'Imana We akomeze kubana can nawe. and we will. We can and we will.